Yesu ashimwe bene data, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Tubahaye ikaze mu izina rya Yesu kuri YouTube channel Kajegerezo TV. Hanyuma turabashimiye mwe mwakoze subscribe, hanyuma Imana ibahe umugisha. Nawe utari wayikora uyikore mu izina rya Yesu. Imana ikurinde, kurindane n'abawe. Imana ikugirire neza, Imana iguhe umugisha mu majya no mu maza. Imana ikwiteho mu izina rya Yesu. Reka dushimire iyi Mana, niyo gushimirwa, ni Imana yo kuvugwa ibihe byose, kuko iba yakoze imirimo n'ibitangaza. Kubona uramuka si ibya bose, kubona ugenda bikemera si ibya bose, kubona uri kuvuga bikemera si ibya bose, ahubwo ayo ni amashimwe Imana iba yakuremeye. Nubwo hari amasezerano ufite atari yasohora, ariko byonyine kuba uriho ni ikimenyetso kigaragaza yuko Imana izakugirira neza. Mana, turagushimiye, izina ryawe rihimbazwe. Uri data wa twese, uravuga bikaba, wategeka bigakomera. Uwiteka niryo zina ryawe, El Shaddai, Jehova Nisi, Jehova Shama, Adonai. Uwiteka turagushimiye rero, tugiye kumva ijambo ryawe. Ijambo ryawe ni rizima, ijambo ryawe rirarema, ijambo ryawe rishiraho, ijambo ryawe rirasenya bidafite umumero, ijambo ryawe rikubaka, kandi ibyo ijambo ryawe ryubatse nta maboko yandi abasha kuba yabisenya, uko biba byubatswe n'ijambo ryawe. Urakoze rero, ijambo ryawe rituyobore, ijambo ryawe ridukomeze, kandi Mwami twizeye impumuro nziza, twizeye impumeko nziza ugiye kubana natwe. Tubisabye tubyizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Mariko, igice cya mbere, ku murongo wa 35 kugeza 37. Bibiliya yavuze ngo nuko mu museke arabyuka, arasohoka, ajya mu butayu asengerayo. Simoni n'abandi bari kumwe nawe baramukurikira. Bamubonye baramubwira bati, abantu bose baragushaka. Ndasubiramo uyu murongo wa 37. Bavuze ngo bamubonye baramubwira bati, abantu bose baragushaka. Haleluya. Ndagira ngo mbabwire bene data, nshuti z'umusaraba, Bibiliya iravuze ngo bamubonye, ngo baramubwira ngo abantu bose baragushaka. Bivuga ngo ni ingeri zose. Ndashaka kuvugana nawe ngo ubwire ngo nta rugero na rumwe, nta pozisiyo n'imwe wageramo, nta cyiciro na kimwe wageramo utakenera Yesu. Ndagira ngo mbabwire ngo nta cyiciro na kimwe wageramo, nta pozisiyo n'imwe wageramo, nta butunzi na bumwe wagira, nta titire n'imwe wagira idakeneye uyu mugabo Yesu. Tujya dukenera abantu, tugakenera ibintu, tugakenera ibintu bitandukanye, ariko ndagira ngo ngushishikarize mwene data, mbere na mbere ukwiriye gukenera Imana. Imana urayikeneye kuruta uko Imana yo igushaka. Ndagira ngo mbabwire ngo Yesu aragukeneye, wa mubyeyi we, wa mugabo we, Yesu aragukeneye, ariko by'umwihariko niweho umushaka gusumbya uko ashobora kugushaka. Kuko ubyutse ukeneye Yesu, ugiye mu kazi ukeneye Yesu, wahawe umwanya ukomeye ukeneye Yesu, wabonye amafaranga ukeneye Yesu, mu bukene bwawe ukeneye Yesu, mu bushomeri bwawe ukeneye Yesu, aho ucururiza ukeneye Yesu, aho ukorera ukeneye Yesu, mu bana bawe ukeneye Yesu, mu rugo rwawe ukeneye Yesu. Nta pozisiyo n'imwe, nta kintu na kimwe, nta muntu ubaho udakeneye Yesu.
nubwo bamwe batabivuga ngo babyatuze akanwa kabo, ariko ni ukwigiza nkana. Abantu bose bakeneye Yesu. Kubera iki bamukeneye? Niwe wenyine uvuga bikaba, yategeka bigakomera. Kabiri, niwe wenyine ushobora kugera ahantu ibintu uko abisanze ntabisige uko yabisanze. Niwe wenyine ukoresha ijambo rye rikangana n'ingiro, ijambo rye rikangana n'imikorere ye. Haleluya! Ndagira ngo mbabwire rero, mugomba gukenera Yesu. Niba mukeneye ko gahunda zanyu zigenda neza, mukeneye Yesu. Niba mukeneye yuko business zanyu zigenda neza, mukeneye Yesu. Niba mukeneye yuko ingo zanyu zikomera, mukeneye Yesu. Niba mukeneye yuko ubukwe bwanyu bugenda neza, mukeneye Yesu. Niba mukeneye kuzabona abafiance b'umugisha, mukeneye Yesu. Mw'abakobwa mwe, mw'abasore mwe, mukeneye Yesu. Niba ukeneye Yesu, ugomba gushiramo umwete kumushaka, kandi Bibiliya ivuga ngo umushake muzabona. Iyo tumushatse turamubona, kandi araboneka. Imana ihimbazwe. Abo turi kumwe, haleluya. Nta ciciro na kimwe, nta rugero na rumwe naje kukubwira ngo ukeneye Yesu. Imana iguha umugisha, Imana ikugirire neza. Nakubwiraga ngo ukeneye Yesu, nanjye ndamukeneye. Rero abantu bose nimushake mworohe, nimushake mugenze makeya. Nta muntu n'umwe ku isi udakeneye uyu mwami w'abantu. Haleluya! Umwami w'abantu. Se ninde muntu uriho utifuza kumenyana n'abakomeye? Kandi iyo warangije kumenyana n'abakomeye, wumva nawe hari ukuntu muri wowe wiyumva. Rero mwibaze kumenyana n'umwami w'abantu, kumenyana n'umuremyi w'isi n'ijuru, kumenyana na dogiteri w'abadogiteri, kumenyana n'uyu watsindiye isoko ryo kurengera imfubyi, indushi. Imana ihimbazwe. Kumenyana, Imana ihimbazwe. Haleluya! Ndagira ngo ngubwire ngo uyu ni umwami w'abami, ukwiriye kumenya ko umukeneye. Mana, mu izina rya Yesu turagushimiye. Uravuga bikaba, wategeka bigakomera. Nta ciciro na kimwe tubonye kitakenera Yesu. Yesu, turagukeneye. Tugukeneye mu mivugire yacu, tugukeneye mu myambarire yacu, tugukeneye mu byo tunywa, tugukeneye mu byo tujya. Turagukeneye, uze utubere umwami n'umukiza. Ukeneye Yesu mama, ukeneye Yesu papa, ukeneye Yesu wa mushumba we, ukeneye Yesu kugira ngo ubashe kuyobora umukumbi w'intama. Ukeneye Yesu muri business yawe, ukeneye Yesu mu bana bawe, ukeneye Yesu wa mukobwa we, ukeneye Yesu wa musore we, ukeneye Yesu. Kandi Yesu yiyemeje kuza akabana nawe, yiyemeje kuza agakora iby'amafaranga atakora, agakora iby'abantu bananiwe, kuko n'Uwiteka ashoboye byose. Haravuga bikaba, yategeka bigakomera. Ni intwari mu ntambara. Iyo ahagurutse nawe umwicaza, yarambuye ukuboko nawe uguhina. Heta ya sakita ya moyesedra. Ihimbazwe, ihimbazwe, ihimbazwe iyera yo mu ijuru. Ndagushimiye data wa twe. Uravuga bikaba. Ola sikado eladro enema. Dusengeye abarwayi, kiza indwara, kiza izi ndwara, indwara zananiranye
zananiranye, iz'abadogiteri batashobora, iz'abantu bananiwe. Uri dogiteri Yesu, uri dogiteri Yesu. Kiza, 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 nta ndwara n'imwe yakunanira. Kiza, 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 kiza uyu mugongo, kiza mu nda, kiza y'amaso, kiza y'amatwi, kiza uyu mutwe, kiza y'amaguru, kiza diyabete, kiza kanseri, kiza uyu muvuduko, kiza izi mpyiko, kiza uyu mubyeyi. Tanga urubyaro, tanga guheka, tanga kubyara. Hela sikala bayaza dopifo edro. Uri Imana, rema, rema, rema. Ibitari biriho bireme, kandi urabiremye, birafatitse. Ola sikadro enema. Uri Imana, ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Umukozeho, uwizeye, umukozeho. Enitakaya zobinifo. Ukijije indwara, ukijije indwara, ukijije indwara, ukijije indwara, ukijije ibyaha. Enitara yazaya kota ibinifo. Shaiminiwa, taimande voyedro, shadopito denemando elayozedro. Imana igukozeho, Imana iragukijije, Imana igukozeho. Kira, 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 kira. Igeze iwawe, igeze mu bana bawe, igeze mu mubiri wawe, igeze mu maraso, igeze mu mubiri, igeze mu magufa, igeze mu ruwa mutwe. Kira, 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 mu izina rya Yesu Kristo, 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 mu izina rya Yesu Kristo. Twatuye ubuzima, twatuye ubuzima, twatuye ubuzima, twatuye ubuzima. Ndagutandukanya n'indwara, ndagutandukanya n'indwara iyo ari yo yose, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Akira gukira, akira igitangaza, akira kubaho, akira gushima Imana, akira ubuzima, akira gushima Imana. Eta yaza kotibe eledro enema. Imana ihimbazwe, Imana ihimbazwe, Imana ihimbazwe, Imana ihimbazwe, Imana ihimbazwe. Yesu urakoze, urakoze. Uri muganga, ugize neza, urashoboye, ushoboye byose. Uravuga bikaba, ugategeka bigakomera. Urambuye ukuboko, ntawaguhina. Ubakozeho aba barwayi, ubakozeho babonye imirimo y'amaboko yawe. Amaboko yawe aracyakiza, amaboko yawe aracyazura, amaboko yawe aracyatanga urubyaro, amaboko yawe aracyahumura, amaboko yawe aracyahagurutsa abaremaye, amaboko yawe aracyatanga agakiza, amaboko yawe. Twizeye izo mbaraga uko wahoze kera n'uyu munsi ni kuri. Urakoze Jehova, urakoze Elohim, urakoze El Shaddai, urakoze ko wumvishe gusenga. Cyubahiro ni icyawe, nuganze utegeke. Tubisabye kandi twizeye kuvuganye natwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Akira ishimwe mu izina rya Yesu, akira ishimwe mu izina rya Yesu. Tela yasiko enima dro elefo. Tera haleluya. Imana ishimwe, Imana ishimwe ivuganye nawe mu izina rya Yesu. Amen. Amahoro y'Imana, imigisha y'Imana nibane nawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen.